Ariko se cyo ngaho ntukajya urwanya icupa y'indaso. None se naguma? Ndaguha, ariko noneho icyo ngicyo ntabwo aricyo kiri ngombwa, ntabwo aricyo kijya mbere, mwana wanjye. Dore nk'aka kazu ureba. Kubona akazu. Aka kazu suzi ko twahunganye inzu nini. Uzi ikintu twari dufite, ukuntu najyaga nidagaduramo, none reba kano kantu. Ubu rero imyidagaduro yahindutse imyitozo, ni imyitozo kuko ngo bavuga yuko uribuka bya bigabo ikintu byari bigiye kugukorera burya. Byari bigiye kutwica, urumva usanga twahuye undi mupangu, wabonye tutarakoze agashya. Ariko mwana wanjye, ntukajye wirukanka muri iri shyamba cyane, ishyamba ntukirukankamo cyane, dore Naho bagezemo. Ko nzi ko nubwo ari rinini ari ibintu ubwiza ukuri, bitewe n'agafaranga twariye k'abantu biki mwana. Kana. Ahubwo reka mwereke. Kugira ngende mba numva imyitozo. Aho kugira ngo baze badutunge basanga nta gahunda. Basanga twiteguye. Nabo bakabita gutya. Iyo bakubita rwose. Kumfata bacakamo twebwe. Aha. Tumwereke. Ubanze ugire uburyo hano Gucunga n'inzu yacu kaka iradishya ko twashoboye. Kureba se turi Oh my God. Uriya ni umutego, uramutungura akagiramo. Tuzabakubita rwose, sibyo? Tuzaba, ariko siko kurwana ari nka firingi, nka firingi. Nk'izinja. Tuzukuta zacu. N'ubu uyu nguyu yatugezemo hanyuma cyane tubikore turebe, urabona ko twashyizemo. Ariko rero tuzaza gukora ibikoresho aha. Ubundi ese yabona ubundi Tujye kubanza. No Ahunga uzi ko iri shyamba ririmo ibishyitsi Akira. byinshi. Papa. Iri shyamba ririmo Akira. ibishyitsi Soma aho byinshi. wumve ko Ntikibona ukuntu mba ahaha, wagira ngo bahashyize ibikoresho. Basize ibikoresho. Akira, soma, urahita ukira. Soma kwaka kayoga, urahita ukira. Bahashyize ibikoresho. Somaho rwose wumve uko bimeze, urabona tutazabemeza. Bwa mbere na mbere, ariko tutembere n'ishyamba ryacu, tuzagira aha twinjiye mu ishyamba. Urabona uko tuba tugomba kujya tugenda kunanga imbere, turinganire. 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 Imyitozo yawe y'akazi. Wowe ndakubwira tugende. None se nabikubwiye? Uzi ko uje narabikubwiye, ariko ntacyo, tugende. Noneho Mbega utunyoni! Papa, ese wajya kukumanurira akanyoni hariya, ndeba hariya hejuru, ntabwo buriya ntabwo utagasamo? Nujya mu giti ntabwo bari bukubone, bari baturutse kure. Oya, ndagarukira hafi. Ndagarukira hafi. Urebe imyitozo dukorera mu Oya. giti tujya kumanura. Oya, Oya, ugende. Papa. Mwana wanjye, utaza kuvunika. Banguka rwose, utaza kuvunika. Banguke. Pa! Wansize! Wansize! Se kutazi? Wansize! Rutebe! Pa! Rutebe! Ah! Pa! Ari hehe se none? Pa! Ngwino! Ngwino, papa! Oh my God. Se igihe nakuburiye cyose wari Nanagiye kureba ka ya ntuma. Ntabwo nakubwiye ko tuzajya dutungwa n'ibyobo n'ibikeri? Ibyobo n'ibikeri n'imbere. Numvaga nshaka akanyama. None se ntabwo naguhaye amafi? Sinakubwiye yuko ugomba kujya ubyukira ku kiyaga? Oh my God. Ariko iriya ntuma yari iryoshye. None se urayiriye? Iryoshye. Urayiriye se? Oya. Ariko papa, wancomejeho nanjye ko numva inyota. Ariko dore batazajya babwira ngo ntabwo tugira umuco, ndetse ariko nta n'umuntu wadukinisha. Kuko karyoshye. Bashyizemo ubuki. Iyi nkangazi. Bashyizemo inkanga. Ni inkangazi iyi ngiyi. Ayayaya. Wabeteshe iki? Amasaka. Amasaka. Amasaka yazanywe n'ikimonyo. N'ikimonyo. Niko njya numva. Naho ubundi rero icyo ngaho uba ugumye aho urumva ahise unywa cyane. Ubu ufashe iri cupa, ubu urifashe, ube hafi yayo. Ndaje ngiye kwituma hariya. Kwituma. Ndaje, mwana wanjye, nuko. Uzi ko twubatse ka kazu gatoya, twazacukuye akatubaretse kangana urwara, tukajya tureka kunywa mu gihugu. Uruze ko hari nko mu nzu. Mbese hari ahandi utaha? Hari ahandi ujya utaha? Muri ka karuru. Hari hehe? Kari hariya hepfo. Mu ishyamba? Mu ishyamba. Eh? Mu ishyamba. Cyo ngaho rero ndumva ngubwe. Nusanga nasinze, ntubindenganyirize kandi ba bantu ngo barampa. Ngaho genda, wari kubanguka. Icara. Nuko utacuraraga. Uracuba. Urasinze? Ndumva nsinze. Abantu turabakubita noneho. Urabakubita wasinze? Turabakubita. Aha. Ya myitozo ahubwo. Ya myitozo. Turabakubita. Reka mbanze njye kunywa, bugumya. Iruka. Gumya. Iruka. Utava aha ngaha, uranyumva? Utava aha ngaha, ngiye kunywa hariya, ndaje. Mbese wansigiye n'inkoni, nkasigara nitoza? Eh? Nkasigara nitoza. Wakicucu, imbaraga zawe utazimarira mu myitozo. Nazimarira mu myitozo, sigara nicaye. Wowe nyoko, urasigara ubu wicaye ukora iki? Ryama. Oh my God. Kavuyo we, burya ngo umugabo ahindukira ku buriri honyine. Ntuzigere rero ugenda uhindagurika. Umugabo Kigonya tubijije icyuho, nta mafaranga tukigira, yadushize. Umujyi wose turawuzenguruka, habe no gutega, kandi uzi ukuntu twabaga, amafaranga tumaze gukoresha, ariko n'ibyuya byabize. Ariko Ariko yamutangiyeho se ahubwo? Ariko Se baramuzi ukuntu kimenya akazi. Ndi kumva amajwi nka ndi. Kumva njye ndi kumuhumurirwa hafi aho. Urazi se? None se ikintu nshaka kukubaza? Mureke tumuhigire. Uretse muri iri uretse mbanze nkwibarize, mudugudu rero. Wibuka cya gihe twasezeranye agafaranga? Amafaranga niyo ushaka? None se abona najya kumubereka amafaranga mutayambaye? Amafaranga se twayazanye? Amafaranga twayazanye. Mpereza hano. Ndayafite iwanyu. Mudugudu kara. Yewe rwose. Umuntu w'umugabo. Yewe, ndaguha amafaranga. Mbonye hari inshuti yanjye, ariko ndihangana. N'ikimenyimenyi. Agafaranga kaguze n'umwana N'ikimenyimenyi. w'Imana. Ndagutanze, ndi uw'umuntu pe kimbo Genda wihangane. ufungishe urebe amafaranga baguha kuntu angana. Umva, wagira ngo se ni amanyarwanda? Reka da, ni mu madolari. Ubundi nagiye hanze. Muri Arabie Saoudite kabisa. Yes. Kimonyo, ndamukwereka agafaranga singa. Wegenda unyereke Kimonyo, ubundi nkwereke uburakari dufite twahereye. Buriya rero, mudugudu, buriya agafaranga muri iyi minsi karabuze. Uyafata amafaranga nawe wumve ko wumva agafaranga gusa iki cyaro. Reba ziriya ntebe. Ziriya ntebe. Ariko ntimukatereke amaso, tugende. Ziriya ntebe. Ndahabageza rwose. Ariko ubu hafi aha. Tugende, ndahabageza. Uzi ko mba numva. Buriya nabyo, buriya hari ikintu meze nk'aho mutazi. Kumva we, mudugudu, kugira ngo uzabone Kimonyo biragoye, urabizi neza. Oya, byarangoye n'icyo. Urabizi, Kimonyo ni inshuti yanjye, buriya namukunda Guhera nk'umwana. Wenda ibaze. Oya, muvemo, Urumva muvemo ntugashyigikira Muvemo. abandi. Ndamubahaye. Yaraduhemye. Agaragaze ko mwakampaye agafaranga mwakamuze. Ariko uzi yuko yadutwaye miliyoni n'200,000, 200,000 byanjye n'ibihumbi na miliyoni ya mudugudu. Uriya mukire. Tugende mubereke, twihuta vuba. Ariko nzamubagezaho buriya ahandi n'iri shyamba azimukiramo inshuti yanjye z'ubunywanyi turasangira. Inshuti yawe ewana kabisa ni umutugazi hano yabaga, ntuzakongera n'ibindi kabisa. Ni umunywanyi, niyo mpamvu bureba bikoraho gutya, nta kibazo cye. Ariko buriya iki kintu nimara kumufata neza neza, Aya ngaya si uriya mwana amagufa. We nzamuzi. Aya ngaya si aho yariraga inkoko. Aya si amafi. Bararya, bararya. Birimo biranyaruka. Nzamuzi iri kurya umwana we. Tujye kuzana umwana we. Ubu ikintu dusigaje Buriya kugira ngo tuzabone Kimonyo neza. Umwana wa Kugira tuzabone Kimonyo neza. Noneho nitumubona, urumva, nitumubona nawe tuzaba twamubonye. Ariko amafaranga Kimonyo. Reka tujye guhiga uriya Reka mwana. tujye kumuhiga uriya mwana, dukomeze dushakishe turebe yuko tumubona, ariko igihe tuzamubonera cyangwa tukaramuka tumubona Mubona ko tuzamubona. Ni faya. Kumubona ko Tugende rero, ariko ntimugatinde mu magambo. Twagiye. Dore ko wagira ngo namwe ntimugatinde mu magambo. Ishyamba ryose uzarigendamo. Tujye guhiga umuntu. Cyane ibintu uba wiga ujya imbere, ariko ubundi ikintu Muri kumambuka urabona umugabo hano baba bihuta cyane. Oya, ntabwo tugomba, ewa kabisa. Papa, Papari! rero tugende sha. Papari! Mumutuma avuga. Mufate na hariya. Mufate na hariya kitavuga. Tugende sha. Ugomba kumutwereka. Ikintu we na so, we na so, We na so mwayariye. Amafaranga mwayariye. Mwayariye. Baramubwire kavuye. Kumutuma kivu. Oh my God. Mupfuke n'umunwa n'amazuru byose. Amafaranga iso yariye y'abandi, wa musenzi we, uzi Uvuga Amafaranga iso yariye. Tugende. Niko. Ni cyago iki n'iki? Hamwe tuhaguruka. Vuba. Fata umunwa. Fata umunwa. Atazi. Aha. Turakugenda. Ariko ko kibagwara. Haguruka Sayido. Haguruka tugende. Haguruka Sayido. Monyana. Wiriwe gukora abaye sha. Kumutuma kivu. Humura. Gukora mutware. Icara ku ntebe. Zamura wicare. Ahangaha ntabwo ariho mwabaga. Zamuka. Mumuhe icyubahiro, yicare ku ntebe. Zamuka wicare nka so ukuntu yajyaga yicara. Umbwire sha. Sibyo? Reka mwikanyagire. Mureke abari icyo mwikanyagire. Zana amaboko kuno. Mureke mwikanyagire sha. Kavu uri kunzirika nanjye. Nawe reka mugeze. Oya mureke. Agafaranga nubwo wakamaye, dore kari n'imvune. Naguhaye amafaranga atubutse. Imvune nyinshi. Sinaguhaye amagambo. Ndayafite, ariko reka nkubwire. Mpereza mwizirike. Mwizirikire. Ariko Zirika aho ngaho. kariya Ubuze gafaranga, koko. kariya gafaranga kandi, kariya gafaranga wampaye, urumva uraza gushyiraho n'akandi k'icupa. Usanga nasinze nubindenganyirize. Ko muhamwe mufate amaguru. Noneho rero nimba ari ibyo utangiye, nibyo utangiye. Twacumuye iki koko? Tuza, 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 we murezi. Hari inka ca arabyimba. Tuza. Mutegure igishinge. Muzirike noneho kitarakanguka. Zirika, zirika, zirika. Gikanguka kirabica. Zirika kitarakanguka sha. Buriya ubonye ko rwari ruzamutse. Jewe Rwangarine wagendanye na se, uzi karate iki isazi kizi. Yarateraga. Ndakubwiye ngo we na se uzi ibintu bakora. Kabisa yashyaka Bajya muri bwa shyamba bakanguka. ryabo baguze hahandi. Uyu muntu ntabwo agiye udukangukanye. Umva rero kavuye. Ubu ukuntu gahunda zimeze. We Rwangarinda, urabona ko amafaranga nayaguhaye. Ugomba kurinda uno mugabo, urumva? Murinde. Natwe tugiye kureba se sha. Tugiye kureba se. Tugiye guhiga se. Tugiye guhiga se Kimonyo. Ariko ndumva nahiga. Ntanyicara, ntanyica, ntahasanga. Nta kintu akugira. Ndumva nta kibisoza, ariko hari amagambo ataratubwira. Mubanguke iki cyana kitaza gukanguka kare. Amagambo ataratubwira wawe. Ugomba kuyatubwira. Ujya umusoza atarayavuga, umusoza atarayavuga. Umva rero nkubwire rero sha Rwanda. Uyu mwana buno nawe Tambura agafaranga kanyu, ariko se agafaranga kanyu. Zagaruka n'ibiramuka bidaciyemo. Aha, reka Kunyo. nkubwize. Uyu muginga twajya Nubwo ndi urumva njye ndi Kavuye, umwuzukuru wa Ruvuyanga. Reka shaka vuye mwana twigendere. Aho nimugende, ariko mugire mu bangu. Ntigikanguka. Wibuke ko iri shyamba ari irya Kimonyo, atari iryacu. Ayugira agatelefone ra. Ah, agatelefoni n'agataci nakaguze muri. Nuramuka ugize gutyo ukabona. Urumva? Abona. Ukabona kigiye gukanguka. Iyo agiye Telefoni gutambuka. ikoze zingaka. Iyo agiye gukanguka hari ibintu njya kubona nkabona bivumbusemo hano ngo pu! Bisohokamo hano. Biri ngo pu! Urahita umenya ko agiye gukanguka. Erega bano bantu ntabwo baremwe. Baba. Ni ibivejuru se? Yego. Ntabwo Ntabwo basanzwe. Uzi ko Kimonyo nambeshya atanankunda. Ujya guhiga. Zikana nambeshya atanankunda. Ishwita. Sigara nkurinze. Wakanguka utakanguka baraza. Wenda banza uhamagare. Halo. Nkeneye 100,000 aho ngaho. Kubera yuko dore byakaze, urabona na wa muntu twamufashe. Tumaze gufata umwana we na Amafaranga ari kudushirana, ndabona noneho n'inkweto zafungutse n'amararo kubera kuko ariko nubwo tukibonye ariko kiratwara. Reka tugere ariko tujye gushaka kimwe. Nyohereze ibyo 100,000 nta kindi ngiye mpaka. Mbese ubona iriya miliyoni nigaruka utazayabona yose, kuko nimbona Kimonyo n'ubundi bizaba birangiye. Muzi ko kuri banki banyatse amafaranga. Rwose bizaba birangiye. Muzi ko se kuri banki banyatse, bamunyatse kugira ngo asinye umutungo we tuwutange tuguremo ariya mafaranga. Nyine wohereza ibyo 100,000 ushyire kuri ya nimero njya nguha y'ibanga. Ibanga kabisa. Sawa sawa, noneho turi kumwe. Urakoze, tuzavugana ejo. Gakomeye amafaranga kukarya muri iyi minsi karakaze. Amafaranga ka mudugudu karakapfa. Mudugudu cyane. Ndamuzirika umuhungu ndakomeye ubu ntabwo nakwarara sha. Agaswigi. Iyo uza kuba uri maso. Wari kumpa mama ndagaswa. Oh my God. Ayoboye ngo wanga kunyabirura umuntu utanyabuze nawe aba afite ikibazo. Ishyamba ryacu ariko ko nta kanyamaswa gaheruka gutaratara ubu twose naraduteze twose naturinda tu kase bareba igifu cyanjye kingana n'ingara bareba icyarudemiriwe namwe murirebe ndebese ndabahamagara ashyize ndacyo njye kumureba none arigisize ongera dusubire mu gitondo tubatera kabisa. Reka nkomeze ra. Reka ntegereze. Yahaha. Umuto uri aha ngaha. Ko bani ibintu birimo binyega. Ubona none haramba. Ese ubu none. Ntushaka kwanga ariko ndakubaza. Ngiye ngo umwana twicara. Twicara aya ni amafaranga bakambaye. Burya wanamugurishije sha. Agafaranga. Ashwe. Aya mayina. Twe kanigendere. Washa. Sinshoboye. Sha wangarindi anzirikira umwana bene kano gajye n'ahantu hose twagiye tugenda. Oh my God. Amabati bazanye. Amabati bazanye. Eguka neza. Birafatanye. Haguruka shyiramo imbaraga. Shyiramo imbaraga. Ariko ninde wakuziritse aha ngaha? Ya mabati bazanye. Mabati se nyoko ubu ikibanza ko yakigurishije cyaragarutse. Cyo ngacyo. Aha turi ni hehe? Uri iwanyu. Umva se. Sango. Muramire. Ubundi shupa niko kaya kwakitamo. Niko ninde wakuziritsa? Ninde wakuziritsa aha ngaha? Aguzi kuvuga. Uzi ko ntangiye kwibuka. Wibutse iki? Kanguka. Babagabo bagushaka. Babagabo. Babandi badushakaga cyane. Babandi badushakaga nababonye. Ariko rero aribo bambushya ahantu. Uri kuvuga ngo nta n'umuntu uzi wagufasha. Haguruka tugendere ishyamba ryose, tuyigende ndebe njyewe umushenzi wanyinjiriye mu ishyamba. Uranyumva? Imyitozo urayibuka? Urayibuka? Iyo ndayibuka. Urakangutse? Ndareba neza. Inyamaswa z'ishyamba ziranera ariko batuza. Siko ngiye kuzaha bakuru wanjye. Ubundi niwe nawe tuzahera wundya rwose. Twatangira rero ibi bitoze hari. Bitoze hari. Abdomino. Oi. None ubwo ngubwo. Ubwo ngubwo. Nzacunganga ko nzacunganga. Ubuzima bwawe bubahe. Ongera subiramo turoye. Subiramo. Kamwe. Ndabona utangiye kugira icyo ufata. Iri shyamba ugomba kurikuriramo. Ugatungwa n'inyamaswa zo muri iri shyamba igihe cyose. N'umuntu kandi ugomba kumufata. Yubwibuka. Yibuka rya shyamba. Igihe tumaze. Rya shyamba. Tumazemo imyaka ingana. Ariko iyo mbonye usoma nanjye mba numva nasoma. Atazasinda akananirwa kurwana. Ntazasinda. Ahubwo. Oh my God. Ubundi uzarinde tuzongera guhiga. Kare. Tugiye kwibera mu ishyamba. Oh my God. Imyaka itatu irashize. Ubundi ni ukuvuga ngo tugomba kuzongera kwambara. Kare. Tuzajya tubacanga. Tuzajya tubacanga. Ariko ariko kazajya kagira iki bagaragaza ibyacu byo dukora aho turi bo. Ariko wibuke yuko kwinjirira iri shyamba icyabiteye n'iki? Kugiye kuniga ni utumiliyoni tw'abantu. Ni uburiganya. Ni uburiganya bw'abatwacu. Ariko tuzaribamo. Nshaka kujya guteka muri ka kazu. Guteka? Ntabwo bansangamo. Amafi ni muri iyi minsi ndenda ndashaka kujya nyarya yokeje. Tujye kuroba. Ubwo nakabaye nzi yuko wazanye nka nibura nk'ibiro nka 7. Imwe se sizabonetse. Twe ntitujya gutashya, ntitujya kugura amakara. Twibera hano. Ahubwo rero zana cya kibiri. Ubu ngiye gukokereza amafi. Zana ikibiri tujye kuzana amafi wowe gusa. Ariko banakuvuna. Abantu bankubitaguye. Haguruka turebe. Reka amashiririze. Amashiririze? Amashiririze nibwo hari wita hake. Nibwo hari wita hake. Urumva? Utataka. Urumva? Urumva? Yego sha. Yego. Birimo birakurura. Birimo birakurura. Undi rero noneho ndumva nkize imiti ndakize ndakize. Wakize ibigori. Uzi ko uri muganga tubana mu ishyamba ya miti yo mu ishyamba urayizi warayimenye. None se ba bandi babavuzi ba kinyarwanda bavurisha iki se? Ese ubu ni umwotsi si wamvura? Ubwo umutima nawe ukoze kare. Nabizi ruteberi nawe wazashyira ukabibwira abantu. Etse ko nzajya nkurinda abantu paka. Wari warya umuntu wumva ukuntu aryoshye. Ejo bundi ze wariye iki? Nariye imbere. Mbere uba wanereye ntabwo urangiza. Ewa ndabisoje ariko se sha ubu ngubu uzi ibyago mpuriye nabyo muri iri shyamba. Ariko se kunina sha nimba sha atera umwaka uriya mugabo. Ewa ni igisimba kindiri nimba ari urusama kiranyishe kirandi. Ndagira kirakuriye kirandi shinyiriza. Uguze amateka y'iri shyamba. Amateka y'iri shyamba ni uko umuntu wese ugize ikintu kimurya akizwa n'umuriro. Akizwa n'umuriro. Reka ngire vuba. Akavuye we. Wahura n'ibyago, wahura n'ibyago. Ibi byose ni kimonyo biduteye. Ihangane. Ihangane. Ihangane ndi kukuvura. Ihangane rwose. Ihangane. Urumva udatangiye gukira? Mbaye umuntu none komera dore ibi kabisa kabisa byose ni kimonyo biduteye. Ni ariko nzamwereka nimufata nibone uzahite wigira. Tujye kureba ingegera. Ndabizi ubu ntabwo wongera kugira ikibazo. Ewana mese nyira ewana ariko uzi ko uyu muti koko bawuvuze ukuri. Umuntu wese ibyo umbwiye ewana umuntu wese ugize n'ikibazo kabisa n'umuriro. Avurwa n'umuriro kabisa. Rega nanjye narigenze igihe urabizi nabaye mu mashyamba menshi. Yego ntugatungurwe mu Bugande. Ntugatungurwe n'ubwo ubona no muri Arabisa rwose kabisa. Aho nakura ariya mafaranga no muri Kenya. Ariko reka mubwire ariko kuva dufite umwana we buriya rega n'umugabo rwose. Ha. Reka mwereke rero. Ya mafi kutayokeje. Ariko sha mwibutse we yebaba we tugende. Tumeze neza. Byose byayo. Aba tugiye kubikora. Tugende tubyiyungure. Aya no gasiga intwaro. Niki wagikoresha? Uyu ni umukandara kubera kwiga karate wampaye. Dore ikintu cya mbere kigiye gukorwa. Tugende. Kakandi. Uzi uko tugiye kufatira. Irukanka wowe. Irukanka tugende. Ntabwo byumva wowe. Ntabwo yidoda akomeye.